mera sofra vedana. Imoja fitte mera sofrele. Hallelujah. Prioritete mera kotika. Primeri visane de mera. Narivuze ngo mwiriwe. Afternoon. Imana ishimwe cyane. Praise the Lord. Tuzamurira Imana icyubahiro cyagira ikintu kiturangaza. Keep attention and lift your hands towards the heavens. Nimba wicaye ku ntebe wegeranye n'undi muhane intera. Muri Gasabo ibyo Innocent avuze hari itorero bafunze. Please keep the social distancing and the SOPs. Umuntu ashobora kwibagirwa bibaho. Always keep that in mind. Imana irashaka ko tugwiza ubwenge. The Lord wants us to be intelligible. Nejo bundi ku cyumweru nka none niho bafunze itorero baraje baraza bareba uko abantu bicaye barababwira ngo barekera aho ngaho. Last week they closed one of the churches from Gasabo, so ubonye intebe isa naho yegeranye n'iya mugenzi wawe mwaragerageza kugira. Yeah, please always keep the social distance and so that we may be able to honor. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Praise the Lord. Pastor Yvonne arakoze kutuyobora. I want to thank Pastor Yvonne that led us. Nabo bafatikanije. And other people that were. Abaririmbyi Imana ibaha umugisha mwinshi. God bless you, servants of the Lord from the choir. Na muri kirite ya mbere navuze kuko nta wabona icyahemba abakorera Imana. Even in the service, the pastor said he cannot get what to reward they that minister. Ariko hari ingororano mu ijuru. But there is a reward in heaven. Hari ingororano mu ijuru. There is a heavenly reward. Buri wese ukunda umurimo w'Imana kanawukora neza. Each and every person that does well the work of the Lord. Imana si umuntu ngo yibagirwe kwitanga kwanyu. God is not a son of man to forget your sacrifice. Turabibashimiye mwese mwitanga mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. We want to thank all the people that sacrifice in one way or another. Akenshi ntitufite uko twabivuga ariko Imana yo mu ijuru ibyumve. We cannot say it as much, but God knows. No kwicara ukadutega amatwi cyangwa se ugatega Imana amatwi nabyo Imana ibikwibukira izabiguhembere. Even keeping attention to the word of the Lord, may God reward you for that. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, before we read the word, ni itangazo twaganiriyeho nagaba ni ushinzwe ibintu bya interpretation. Turagira ngo abasore bazi kuvuga igifaransa, abasore bazi icyongereza, nyabuneka muze gusigara kanya gato muganire nagaba. We want to have more people to interpret and translate. If you think you want to be part of that team, please keep a few minutes at the end of this service. Kuko uyu ni umurimo w'Imana tugomba kuwukora neza cyane kandi mu byukuri aha ni iwanyu ndiwumve ngo ntiwashobora gusemura nubwo byakunanira ukwezi kumwe kwa kabiri wabikorana ubuhanga bukomeye. You are encouraged to come and practice, and I know you do better as time comes by. Nyabuneka muze gusigara muganire nagaba. Keep around and see me and the whole team. Abasore murabyumvise? Ariko sinabasore nubwo waba unakuze ugejeje mu myaka 50 wasigara ntacyo byaba bitwaye. Even when you are close to 50 years, you can stay as long as you feel led to do that. Reka tugende mu gitabo cya Rusi. Let's go to the book of Ruth. Mwahageze mu gitabo cya Rusi?
The book of Ruth. ndifuza ko twasoma mu Kinyarwanda tugasoma agaba arasoma mu Cyongereza undi muntu aze gusoma mu Gifaransa. Ninde ufite version y'Igifaransa? We'll use all the three languages, Kinyarwanda, Hari umuntu ufite English, version and French. y'Igifaransa? Anybody with a French version? Inde? Tawe. Okay, mumuhereze microphone. Mumuhereze microphone. You can give the microphone to Pastor Jean. Ivone nadusomere mu Kinyarwanda umurongo wa 11:16 kugeza ku 17 ni mirongo 2 gusa. Winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa, bahampambe. Nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Amen. Ruth chapter 1 and verse 16, it says, But Ruth replied, Do not plead with me to abandon you and to return and not follow you. For wherever you go, I will go. Wherever you live, I will live. Your people will be my people. Your God will be my God. Where you die, I will die, and there I will be buried. May the Lord punish me and do so severely, if anything but death separates me and you. Wadufasha mu Gifaransa. Ruth répondit, ne me presse pas de te laisser, de retourner loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple. Et ton Dieu sera mon Dieu. Où tu mourras, je mourrai. Et je serai enterré. Que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur, si autre chose que la mort vient à me séparer de toi. Thank you so much. Ngira ngo mwamfasha kuko tumaze gusoma ibitabo tugasa naho tubi. Hoping we've finished reading, please close the Bible. Mani dushoboze tugakererwe kuko ubu ndakoresha iminota mikeya, ubu narimenyereye kubwiriza isaha irengaho, ariko ubu ni iminota mike mu byukuri kwa ngo twubahiriza amategeko y'abatuyobora. The pastor is going to use a few minutes to preach. Nari gusubira mu masomo yo ku itariki ya mbere no ku itariki ya gatatu. He could have repeated the lessons that we learned on first and third, kugira ngo abantu bongere babyumve bamenye intego y'uyu mwaka, so that the people can understand fully the goal for this year. ariko umwanya dufite ni mutoya, But we are limited by time. reka tubibutseho gatoya twihuta. But let us remind you briefly, Uyu mwaka ni umwaka wo kwiyemeza. this is a year of commitment. Kwiyemeza, Commitment. ufata ibyemezo. Taking commitments. Abantu bahoraga bakora batafashe ibyemezo mu mugambi w'Imana, Every time you've just not been committed, mu byukuri bizabagora. it's going to be hard for you. Kubera iki ari umwaka wo kwiyemeza? Why is this year a year of commitment? Nuko Satani ahagurutse cyane gukora mu rwego rukomeye cyane. Because the devil also has a reason to work. Ntabwo ari umwaka wo kuryama no gusinzira. This is not a year of sleeping and slumbering. Nukuvuga ngo fashe ibyemezo ntagomba kurekura. This is a year of making commitments. Cyangwa se ni iriba ryo kwiyemeza. Or a well of commitment. Iki gihembwe cy'amezi atatu, The first quarter that we have of 3 months,
tuzaba tuganira kwiyemeza kuvuye mu gusabana n'Imana. We're going to talk about building commitment to fellowship with God. Ntiwakwiyemeza ngo ugere ku byemezo nyabyo udafite gusabana nyako kuvuye mu mutima w'Imana. You cannot be fully committed if you don't have a good fellowship with God. Gusabana n'Imana. Fellowship with God. Nugira ubusabane budasanzwe n'Imana, If you have an intimate relationship and fellowship with bya God, byemezo byakunaniraga cyane all the other decisions that you took and you failed at them ntabwo bizongera kukunanira. are going to be no more. Iki ni igihembwe cyo gusabana cyane n'Imana. This is a quarter of fellowship with God. Kubaka fondasiyo ikomeye y'ubusabane n'Imana. Building a strong foundation of fellowship with God. Gusabana n'abaturanyi bawe. Fellowshipping with your neighbor. Gusabana n'abanyetorero. Fellowshipping with church members. Ukumva kuko ushaka gusabana na buri wese wo mu itorero You ryawe. have an urge to fellowship with church members. Ibizagushoboza gusabana n'abanyetorero n'abaturanyi What bawe will quicken you to fellowship with your neighbor and your child? nuko uzaba wubatse ubusabane n'Imana. It's because you have built a strong fellowship with God. Niwubaka ubusabane neza n'Imana, If you build a strong fellowship with God, mu by'ukuri bizakorohera gusabana n'abanyetorero no gusabana n'abaturanyi bawe ndetse n'umuryango wawe. it will be easy for you to fellowship with the church, with your neighbor, also with your family. Biradusaba kubaka ubusabane budasanzwe Building an intimate relationship kugira ngo ibyemezo byacu ntibigire inkomyi. so that our resolutions for this year will not be limited. Ni urugamba rukomeye. It is a battle. Ariko nubwo ari urugamba rukomeye, Even when it is hard, nyiri rugamba arahari, the owner of the battle is there. ari kumwe natwe. He is with us. Uze kubyumva neza nusoma igitabo cy'Itangiriro When you read Genesis ibice 21 chapter 21, umurongo waho utangire kuri 22 umanuka ugere kuri 34, from 22 moving forward to 34, urabona indahiro yo kwiyemeza Abrahamu yakoranye na Abimeleki. you will find an oath of commitment Abraham made with Abimelech. Bituma Abrahamu afata amatungo, afata inka, afata n'intama, afata n'abagazi b'intama, abatanga aho ngaho i Berisheba abaheza Abimeleki kugira ngo bibe ibihamya cyo kwiyemeza kuko bari kuri iriba ry'i Berisheba. And Abraham got animals as a way of giving an oath of commitment with Abimelech. Tugiye muri ayo makuru twatinda, We will not go to that because it will take some reka time. tuganire kuri uyu Rusi. Let's talk about Ruth. Uyu Rusi Ruth ni umukobwa cyangwa se ni umugore wahuye n'ibibazo. is a girl or a lady that met so many difficulties. Rusi yari umuwabokazi. She was a Moabite. Igihe kimwe aza gusanga yashatse umugabo w'umwisirayeli. And she found she was married by an Israelite. Aza gusanga n'umukazana wa Naomi. And she was a daughter-in-law of Naomi. Naomi yari yarasukiye mu gihugu cy'Imowabu ahunga inzara. And Naomi had fled from the land of Israel to Moab because of famine. Ageze i Mowabu ahura ibyago ntibigira adabu, ntibigira ikinyabupfura ibyago. While at the land of the Moabites, she met with so many bad events. Apfusha umugabo, The husband died. apfusha abahungu babiri yari afite, All the two sons died. aza kwisanga ari wenyine She found herself mu alone gihugu kitari ikiwe. in the land that she was a foreigner. Atekereza kwicara aho umuryango washiriye, She could think of staying where that family was perished, abona biramunaniye. and it was not easy for her. Ariko Imana ishimwe kuko Bibiliya ivuga ngo Praise the Lord that the Bible says ibyago n'amakuba by'abakiranutsi ngo ni byinshi, that many are the troubles to a righteous person, ariko ngo Uwiteka akabibakuramo. but God delivers them from all of them. Uwiteka bibakuramo. God delivers them. Rimwe na rimwe hari igihe tuza kwisanga tugasanga duzungurutswe n'ibyago n'amakuba. There are many times when we see ourselves surrounded by bad events. Wareba imbere ukabona n'ibyago, In front it is only wareba ikintu difficulty. mukabura igisubizo, You are surrounded wareba by ibumoso, wareba iburyo ugasanga n'ibibazo. east, west, it is all bad events. Ariko
uwiteka ni umunyembabazi. But God is a God of mercy. Uwiteka ni umwami w'abami. He is the King of kings. Agira gutya akabigukuramo byose uko bingana. He lifts you from all of them, however much they may be. Naho marebe epfo areba ruguru abura uwamutaba. Naomi looked here and there, she could not find help. Ahamagara Orupa, ahamagara na Rusi. She called Orpah and Ruth. Nibo bari abakazana be bombi. They were the daughters-in-law. Arababwira ngo bana banje twabanye neza. He said, my children, we stayed well together. None nimufate inzira mwisubirire kwa baso. Now go back to your father's home. Nimusubire mu miryango yanyu. Go back to your families. Ninko kuvuga ngo ni njyewe wabateje ibyago. He's saying, it is me, the source of your trouble. Nanje ngiye gufata inzira nsubira iwacu. I'm also going to take time and go back home. Ariko ngiye nta muntu ndimo ndibyago nateje ibyago ngiye ndi umuntu ufite ibyago bikomeye. But even when I'm going back home, yet I am an empty person. Orupa mwumva vuba. And Orpah listened very well. Barasezerana. She said bye to her. Yegera Rusi. And she approached Ruth. Abwira Rusi ati Rusi reka ngwino nawe nguseze. And say, Ruth, I also want to say bye to you. Ariko ibyari muri Rusi byari ibintu bikomeye cyane. But what was in Ruth was different. Rusi ngo yari musi agera kwa Naomi. When Ruth came to meet Naomi, ngo yagize urukundo rukomeye kuri Rusi, kuri Naomi. There was an attraction of love. Ngo yumvishije imirase y'urukundo iva muri Naomi igera muri Rusi igera muri Naomi. There was an attraction of love between Ruth and Naomi. Ngo yumva aramukunze cyane. And she felt she loved her so much. Rusi akomeza kubona rwa rukundo ruri muri we. And that love kept on boiling within Ruth. Aravuga ngo nubwo ibyago bibaye muri uyu muryango. He said, even when we have gone through much trouble, ntabwo nareka naheberera cyangwa ntabwo natererana Naomi. I'm not going to let go of Naomi. Iri jambo nasanze ari jambo ryo kwiyemeza. I found that word to be a word of commitment. Rusi yiyemeje mu bihe bikomeye. Ruth committed herself in difficult times. Nutiyemeza mu bihe bikomeye. If you don't commit in difficult times, nudafata ibyemezo mu bihe bikomeye. if you don't make great decisions in difficult times, nta uzagufatira ibyemezo. nobody is going to do that on your behalf. Ndagira ngo uyu mwaka umenye kuko ari umwaka ugomba gufata ibyemezo. Know that this is a year of taking some decisions. Kuri uyu murongo wa 16 When we read verse 16, aravuga ngo Rusi asubiza nyirabukwe. the Bible says, and Ruth replied to Naomi, aramubwira ngo winyingingira kugusiga. that do not plead with me to abandon you. Ariyemeza. She committed aravuga herself. ngo uyu muntu ntiyarakwiriye gukurikirwa. You see, this person, it's not worth for me to follow her. Even she's not going to be received well. Jewe ndiyemeje kugendana nawe. But as of me, I'm committed to go with her. Kubera kwa rukundo yumvaga akunze nyirabukwe. Because of the love that she had for the mother-in-law. Winyingingira kugusiga. Do not plead with me to leave you. No gusubirayo ngo nkureke. And to return and not follow you. Kuko aho uzaja ariho nzaja. Wherever you will go, I will go. Kandi aho uzarara niho nzarara. Wherever you will lodge, I will lodge. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye. Your people will be my people. Imana yawe nizaba imana yanjye. Your God will be my God. Aho uzagwa niho nzagwa. Wherever you will die, there I will die. And they will bury me there. Niyagira ikizandandukanya nawe. Whatever will separate with me, atari urupfu Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. may God punish me if only death does not do us apart. Wamusubiza iki umuntu wakubwira aya magambo? What can you reply to such a person? Wabona kuko yamaramaje You yahisepo see her commitment. She has committed herself. Bana b'Imana, Children of God, uyu mwaka this year ni umwaka wo gukorera Imana. is the year for you to serve the Lord Gukorera ku byemezo wafashe. on the commitments and resolutions you have taken, Ureba umurongo w'ibyo wiyemeje gukora. on the things that you are committed to do. Ureba kudateshwa kuri wa murongo w'ibyemezo wafashe. See that you don't waver from the commitments that you've made. Ariko ikizagushoboza muri ibi byose But what will quicken you in all this ni ijambo rimwe. is one word. Ninde warimbwira? What is that word? Yego irindi rya kabiri wenda. Commitment.
n'urukundo and the love, usabana ugirana n'Imana. the fellowship you have with God. Nimba ukunda Imana ukayikundisha umutima wawe wose, If you love God with all your heart, ukayikundisha umutima wawe wose, with all your heart, ukayikundisha ubwenge bwawe with wose, all your mind, ukayikundisha imbaraga zawe with zose, all your strength, ubwo uzaba wubatse ikintu cyitwa ubusabane budasubirwamo. you would have built an intimate relationship with God. Imana irashaka ngo wubake ubusabane budasubirwamo. God wants you to build intimacy with Him, Ukundisha Imana umutima wawe wose, to love God with all your heart, ubwenge bwawe with bwose, all your mind, ibitekerezo byawe with byose. all your thoughts. Icyo Imana ikubwira ugikore, Whatever God tells you, you do it. uzagikora kitakuvuniye cyane, You'll do it. kuko ufite ubushuti budasanzwe. You'll do it simply because of the friendship you have with Icyatumye Him. Rusi abwira Naomi Why Ruth told ngo Naomi we kunyingingira kugusiga, that do not plead with me to leave you, we kunyingingira kukureka, do not plead with me to let you ngiye go, no guhindura ubwoko bwanjye, ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko that your bwanjye. people will be my people. Aho uzagwa nanjye niho nzagwa, Where you will go, I will go. aho uzarara nanjye niho Where you nzarara. will sleep, I will sleep. Ni urukundo yari yarubatse mu Is the mutima we. love that she had. Niwubaka ubusabane bukomeye n'Imana, If you build a strong intimacy with God, ukurikira Imana mu bihe bikomeye ntibizakugora, following God, ukorera Imana mu bihe biruhije ntibizakugora. working for in different times will not be hard for you. Bazamurira Imana amaboko be. Let us lift our hands before them. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Hallelujah. Ngira ngo mu mibyizi niho navuze kuko itorero ryose ribamwo Mariya na Marita. It was during the week where he said that in all churches there is Martha and Mary. No mu matorero yose habamwo ba Oropa na ba Rusi. In each and every church there is an Orpah. And Iyo ikibazo gikomeye cyane ku bantu bajegajega, when a big problem comes to the people that are shaky, ntabwo abo bene abo bantu bameze, hari abantu bameze nka ba Oropa ntibihanganira intambara, there are people who cannot persevere through the battles. ntibihanganira ibigeragezo. They don't persevere through the Ariko temptations. Yakobo yaravuze ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. But James says that blessed are they who endure temptation. Atangira ijambo rivuga ngo hahirwa, hahirwa, Blessed, blessed, he begins. hahirwa bihanganira ibibagerageza. Blessed are they that endure temptation. Ngo kuko nibamara kwemerwa cyangwa se nibamara kunesha, Because for them, after the endurance process, bazambikwa ikamba. the crown of life will be put on them. Mu bihe bikomeye In times that are difficult, nicyo gihe ugomba kugira indahiro ugenderaho mu buzima, it's the time when you take some resolutions nicyo for gihe life. ugomba kwiyemeza, You ought to commit yourself nicyo in gihe difficult ugomba times. kwiyemeza. The time you commit yourself. Marita yabonye Yesu aramuzana mu rugo rwabo, When Martha saw Jesus, she welcomed Jesus in the amaze home. kumugeza mu rugo rwabo, Mariya aravuga ati ngize amahirwe ndamubonye, ngiye kwiyemeza kwicara ku birenge bye. And when Mary saw Jesus, she said, I've got an opportunity. I'm going to commit myself to sit under his feet. Ibindi byose abigira ubusa. Everything was but vain. Ntiyamenya kuko Yesu agomba kurya wenda no kurazwa ahantu heza. She did not get concerned that Jesus was supposed to feed well and sleep well. Aravuga ngo ngiye kwicara ku birenge bye. He said, I'm going to sit by his. Ariyemeza yanga kuva ku birenge bya She Yesu. committed to keep on the feet of Jesus. Niwiyemeza kuba ku birenge bya Yesu mukubakana ubusabane When you bwiza. commit to be at the feet of Jesus and build a good relationship, No mu bihe bikomeye even in difficult times, uzavuga nk'uko Rusi yavuze. you will speak like Ruth spoke. Uzavuga amagambo nk'ayo Rusi yavuze. You will speak in the way that Ruth spoke. Haleluya. Hallelujah. Iri ni ijambo ryo kwiyemeza bene. This is the word of commitment, Iri ni brethren. ijambo ryo kwiyemeza This is bene. the word of commitment. Rusi aravuga ngo aho uzagwa niyo nzagwa. And Ruth said, where you will die, there I will die. Naoma buri jambo yabwira ryo gucogoza Rusi. And Naomi was speechless in order to deter Ruth. Imana yabonye determination iri muri wowe. When God looks at the determination in your heart, Satani
iyo satani yabonye amagambo y'ubutsinzi ahayava muri wowe, when the devil sees the words of victory coming out of you, amagambo y'ubutsinzi ava mu mutima wawe akatukwa n'akanwa kawe, the word of victory from your heart being spoken by your mouth, satani ahita afatiza akavuga ngo yuzuye umuntu wo gukurikira. the devil goes away, he runs away. Akenshi gituma satani n'abadayimoni bagenda badukurikira, The reason why the devil and demons are ever following us determination, nta magambo tugira amazima. is because we are not determined, we don't have words of life. Imana ikurikira ijambo watu ururimi rwawe. God is always following the words that you proclaim with your mouth. Hallelujah. Hallelujah. Bana b'Imana, Imana ikurikirana amagambo twatuje indimi zacu. Children of God, God is ever following Ni the watura words that you ubutsinzi speak. mu buzima bwawe. When you decree victory Ubwo upon your life, butsinzi Imana izaburemamo ubutsinzi muri wowe. that victory will be created because God Imana is following us. izagenda ihindura ubutsinzi buterwa. Imana izakugira icyo watura. God will always make you. Ni watura ubutsinzi, Imana izakwambika ubutsinzi. If you decree victory, you will be victorious. Ni wiyemeza kugendana n'Imana, Imana izaguhagurukiriza abantu bameze nka Rusi. If you are committed to walk with God, God will raise men and women that are like you. Oh, hallelujah. Hallelujah. Abantu mwiyemeza, abantu bafite ibyemezo bizima. People that have made good resolutions. Imana igiye kubahuza na ba Bowazi. God is going to make you meet your Boaz. Rusi yaragiye aragenda bajana na nyirabukwe. And Ruth, together with her mother-in-law, went. Igihugu cyabo. And in the time when they arrived at their nation, Imana yaje gukoresha Rusi ahura na Bowazi. through Ruth, God met Boaz. Bibiliya ivuga ngo Bowazi ni umucunguzi wa bugufi. And the Bible says that Boaz is a kinsman's Imana redeemer. kirategurira abantu bafite ibyemezo bizima, abacunguzi ba bugufi. God is preparing for the people that have resolved kinsman's redeemers. Ikiranga umutima wa Bowazi, What marks the heart of Boaz? Bibiliya ivuga ngo Bowazi yagiraga umutima nk'uw'Imana. Boaz who had a heart like that of Bowazi God. yagiraga umutima w'impuhwe. He had a heart of mercy. Bowazi yari umutunzi ufite byose, yari umuhinzi uzwi muri ako karere. He was a wealth man in that region. Aho niho Imana yajanye ishorera Rusi muhuza na Bowazi. That's where God guided Ruth for her to meet with Boaz. Kubera bya byemezo Rusi yavuze ngo Imana yawe, ubwoko bwawe, aho uzaja, igihugu cyawe, ibyo nibyo bizaba ibyanje. Because of the commitment of Ruth, when she said, your people will be my people, your God will be my God, where you die, there I will die. Muri Rusi niho hakomoka umwami wa Yesu. And it is through Ruth that we get our Lord Jesus Christ. Abantu bahe bafata ibyemezo byiza. May people making good commitments. Imana ibahumugisha. May God bless you. Icyo bibasaba ni ubusabane n'Imana. What you are required of is fellowship with God. Ndebera mu bami ba kabiri. Let us go to the second king. Ndebera mu bami ba kabiri twihute cyane. Second king. Abami ba kabiri ibice bibiri uhereye ku murongo wa kabiri haravuga ngo Eliya abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye Beteli. Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Yego. Nuko baramanukana bajya i Beteli. Bagezeyo abana b'abahanuzi b'i Beteli baza gusanganira Elisa. Baramubwira bati ahuze yuko uyu munsi Uwiteka agiye gukuraho shobuja. Arabasubiza ati ye ndabizi ariko nimuceceke. Eliya arongera aramubwira ati Elisa ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye Yeriko. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko bagiye Yeriko. Bageze abana b'abahanuzi b'i Yeriko basanga Elisa. Baramubwira bati aho uziko uyu munsi Uwiteka agiye gukuraho shobuja. Arabasubiza ati ye ndabizi ariko nimuceceke. Eliya arongera aramubwira ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka ntumye kuri Yorodani. Nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko barajya maze bakurikirwa n'abana b'abahanuzi. Baragenda bahagarara kure aho babitegeye, ariko ubwabo bombi bageze kuri Yorodani barahagarara. Eliya yenda umwitero we arawuzinga akubita amazi ayandi ukwayo. Abo bombi bambukira humutse. Bageze hakurya Eliya abwira Elisa ati nsaba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanywa nawe. Elisa aramusaba ati ndakwinginze ndaga imigabane ibiri y'umwuka wawe.
Eliya aramusubiza ati uransaba ikiruhije cyane, icyakora mbona nkigukurwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. Bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya. Nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira. Elisa abibonye arataka ati data wabereye Isiraheli amagare n'amafarashi. Nuko ntiyongera kumubona ukundi, maze afata umwambaro we awutanyaguramo kabiri, atoragura umwitero. Eliya ataye asubirayo. Ageze ku nkombe ya Yorodani arahagarara, yenda wa mwitero Eliya ataye awukubita amazi, aravuga ati Uwiteka Imana ya Eliya iri hehe? Amaze gukubita amazi yigabanyamo kabiri, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo. Elisa aherako arambuka, maze abana b'abahanuzi b'i Yeriko bari bamwitegeye bamubonye baravuga bati umwuka wa Eliya ari muri Elisa. Amen. Koze cyane. Amen. Dukomere Imana amashi. Hallelujah. Iri jambo riratwereka kwiyemeza nyako. We learn true commitment from what we've just read. Kwiyemeza nyako. True commitment. Aba bene data bagiye batsinda urugamba. People that overcame so many battles, Ari Rusi yatsinze urugamba, whether Ruth, wenda ntaho yabyize nkuko twebwe duhaye tubyiga. but she didn't have a reference like we do. Ari Elisa nawe, Even Elisha, nawe yatsinze urugamba. he overcame the battle. Nawe ntaho wenda yabyize nkuko duhaye tubyiga. Maybe he also had a reference like we Kwiga have nyuma done. yaho tugatsindwa. Kwiga nyuma yaho tugatsindwa. When we study and then we fail the test, Byaba bibabaje. it would be so bad. Bene data kubw'imbabazi z'Imana, By the grace of the Lord, dufate ibi byanditswe let us take these scriptures tubigire ukuri kw'Imana. and make the scriptures truth of God. Ibi byanditswe tubigire ukuri The kw'Imana. truth of God from the word of Niba the Imana Lord. ivuze ngo uyu ni umwaka wo kwiyemeza, If God is saying this is a year of commitment, twinjire muri Bibiliya tureba abagabo biyemeje, let us go to the Bible and learn from men that were committed tureba abananiwe icyabananije niki, and see that they failed. What are the reasons ese they failed? abashoboye bashobojwe niki, They that passed the test, why did they pass the test? kugira ngo Elisa abashe kunesha uru rugamba. For Elisha to pass the test Nuko yari yarubatse ubusabane na Eliya, is because he had created a fellowship with Elijah. yari yarubatse ubusabane budasanzwe na He Eliya. had an intimate relationship with Elijah. Nushaka kunesha urugamba rukomeye muri uru rugendo rwo kwiyemeza, If you want to pass different tests in this journey of commitment, ubaka ubusabane n'ijuru, build a relationship with ubaka heaven. ubusabane n'Imana, Build a relationship with ubaka God. ubusabane na Yesu, Build a relationship ubaka with Jesus. ubusabane na Mwuka Wera, Build a relationship with ubaka the Holy Spirit. ubusabane n'abakozi b'Imana bafite ubwenge bw'Imana, Build a relationship, servants of the Lord and gendana the wisdom. n'abakozi b'Imana buzuye ubuhanuzi bw'Imana. Walk with the servants of the Lord that are full of prophecy of God. Ibyo uzahura nabyo mu byemezo byawe uzabinesha, Whatever you meet with in your life, you will kuko overcome. ufite amasomo wize. You will not fail at the thing that you've studied. Umwaka wo kwiyemeza, In this year of commitment igihembwe uzabana n'Imana, and this quarter of fellowship uzabana with God, n'abaturanyi bawe n'umuryango wawe, fellowshipping with your family and your uzabana neighbor, n'abanyetorero mukasabana cyane. fellowshipping together with church members. Uzabuhaye wubaka ubusabane bukomeye n'Imana. You will be building a great relationship with God. Ijambo ry'Imana riravuze ngo igihe Uwiteka yendaga kuzamura Eliya ngo amujane mu ijuru, amujanye muri serwakira, Eliya ahagurukana na Elisa, bahagurukira i Gilugari. Eliya ngo abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano. And Elijah told Elisha that I beseech you, stay here. Eliya yari afite amakuru kuko agiye kuzamurwa mu bwami bw'Imana. Elijah had information that he was going to be uplifted to the kingdom of heaven. Kandi yari azi kuko ari ugomba kuzamurwa mu mbaraga zikomeye cyane, mu ntambara zikomeye. And he knew that he was supposed to be uplifted in great power. Yari azi kuko agomba kwambuka Yorodani akoreshejwe umwambaro wiyambara.
And he knew that he was supposed to cross over the Jordan by the cloak that he was putting on. noneho abwira umugaragu we aramubwira ati ndakwinginze sigara hano. And he told his servants that I beseech you, stay in this place. aramubwira ati uwiteka ntumye i Beteli. And the Lord has sent me over to Bethel. Elisa aramusubiza ati ngurahiriye uwiteka uhoraho n'ubugingo bwanjye sinsigara. And Elisha replied saying, I am swearing to God and on my life that I'm not going to stay. bakomeza urugendo bagenda i Beteli. They continued and arrived at Bethel. bagezeyo ngo abana b'abahanuzi b'i Beteli baza gusa Elisa baramubwira bati aha aho uzi ko uyu munsi uwiteka agiye kugukuraho shobuja. And when they had arrived at Bethel, the sons of the prophet came to Elisha saying, do you know that today God is going to take your master? n'abana b'abahanuzi bari bazi guhanura. These were sons of prophets that bari were true buzuye prophets. umwuka w'ubuhanuzi. They were filled with the spirit of prophecy. baramubwira ati uyu munsi And they- uwiteka ari bugukureho Eliya. And they told him that tonight God is going to take your master. arabasubiza ati ye ndabizi ariko nimuceceka ayo makuru sinyashaka. And he replied and said, yes, I know. Keep quiet. I don't hari want to ibintu speak up. ugomba gucecekesha There are some things you are supposed to silence. byarwanya umugambi wawe That are wo fighting your kugendana destiny. n'Imana. narivuze ngo hari ibintu ugomba gucecekesha. There are things that you must silence. hari n'abantu ugomba kwitaza kuko barwanya umugambi wawe wo kugendana There n'Imana. are even people you must separate yourself from because they fight birasaba your ubwenge destiny. bw'Imana. You are required to have the wisdom of God. arababwira ati mwabahanuzi mwe nimuceceke ndabizi. And he told them, you prophets, keep quiet. nimureke kumbwira ibinci intege. Don't tell me what nari discourages me. nkeneye abantu bazamura ibyiringiro byanjye. I am longing for people that uplift my faith. nari nkeneye abantu bazamura ibitekerezo byanjye. I'm longing for people that uplift my thinking. nimuceceke ibyo ndabizi. Keep silent, I know that. nimuceceke ibyo ndabizi. Keep quiet, I know that. Eliya ngo arongera aramubwira ati Elisa ndakwinginze sigara hano kuko uwiteka anho. And Elijah also said, Elisha, stop here, for God has sent me to Jericho. nawe ngo aramusubiza ati ngurahiye uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. nuko ngo bagiye ariko barajyana. And Elisha saw also like the man of the last time and said, I'm not going to stay here, I'm going to go with you. turaganira kwiyemeza kuko Rusi na Elisa biyemeje. We are talking about commitment in the manner that Ruth and Elisha committed Ugomba themselves. kugira rangaje iri determine. We are supposed to be determined in life. ngurahiye ukuri ngurahiye ubugingo bwawe. I am swearing by my life. niko kumubwira ngo ayo magambo yareke sinshaka kuyumva. It's like saying, I don't listen to what you are telling Nibyo me. tutagomba gutega amatwi nubwo bikomeye biruhije. There are some things you ought not to hear and listen to. ibyo tugomba kumva n'ibyo tutagomba kumva. We ought to be separating they that we need to hear and they that we don't need. igendana n'ubwoko bwayo. Because we have a God that walks with his children. biravuga ngo Eliya arongera aramubwira ati ndakwinginze sigara hano kuko uwiteka antumye kuri Yorodani kwa hasomye. nawe ngo aramusubiza ati ngurahiye uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. nuko barajana bombi maze bakurikirwa n'abana b'abahanuzi 50. baragenda bahagarara kure aho babitegeye ariko ubwabo bombi bageze kuri Yorodani barahahagarara. Amen. reka tugende kuri uyu murongo kwangu tuze gusoza. Eliya yenda umwitero we arawuzinga awukubita amazi yigabanyamwo kabiri ngo baracyari kumwe nande amwe aja ukwayo ayandi aja ukwayo. bombi bambukira ahumutse. bageze hakurya Eliya abwira Elisa ati saba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanywa nawe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. iyo wagendanye n'Imana. When you walk with God, hari umuntu watubwiye amakuru ya Enoke. there is a person that shared with us a story of Enoch, ashiramo and he spiced it up in a way. aravuga ngo ni umuntu uzi kuganira cyane. He knows how to spice up things.
And he said that Enoch and God had a special intimacy. kubera ubwo busabane bwagiranaga na enoki Because of that special intimacy, imana yakoraga ikungura enoki ngo ikaza kumusura that God would long for Enoch and come to visit him. enoki nawe agakura umutima w'imana And Enoch would long fellowship with the heart of God. Do you still attract the heart of God in your family? Do you still long to fellowship with God in your family? It depends on the fellowship that you have with God. And one time God said, will I keep on the way going to visit Enoch? And God visited Enoch and they spent the overnight talking. And Enoch also went to follow the Lord. And when Enoch was to say bye to God, God said, but there are some things that are still remaining. There was a person who was talking about that narrative. Because all things are not written in the Bible, the book would have been so much. And Enoch told God that there is one little thing I'm yet to tell you. For them to separate, they continue to long for each other to build that intimate relationship. And one time God told Enoch, today I'm not going to give you let us go to heaven. enoki yari yarubatse n'imana That is a special relationship. eliya yari yarubatse ubusabane na elisa Elijah had a special relationship with Elijah. kugeza ubwo bageze kuri yorodani Until the time when they were at Jordan. eliya yambura umwitero awukubita hejuru And y'amazi he got the mantle and put it on the water. barambuka bombi And they crossed over. bamaze kwambuka And when they were eliya abwira there, elisa ngo ngiye kugukurwaho and Elijah told Elisha, I'm going to go. gira icyo usaba Ask me of one thing. gira icyo usaba Ask me of one kubera thing. kuko wabaye determine Because you were kubera determined. kuko wiyemeje kugendana nawe Because you are committed to walk with abana him. b'abahanuzi bakwitanga Even when the prophet nanjye said no, nagerageje kukwitanga they wanted to remove you from ariko walking with me. wiyemeje But you were committed. wiyemeje gira icyo usaba You were committed. Ask of me kugira ngo one mbwire thing. abantu bagiye kwiyemeza I want to tell the people that want nimugire to icyo musaba imana ask the Lord. imana of us. yiteguye kugitanga God is kugushaka. ready to give you one imana thing. igiye kuguhuza na bowazi He's wawe going to make you meet with your boss. kuko yabonye ibyemezo Because he has seen the decision. eliya aramubwira ngo ugire icyo usaba And Elijah said, kandi ask ngiye- of me one thing. kandi ngiye kuzamuka mu buryo bukomeye cyane I'm going to go up in heaven in a special kanya way. gatoya ngo haza umuyaga wa serwaki In a twinkling of an eye, there was a rushing of a mighty wind. azamurwa muri ako gashururu k'umuyaga wa serwaki And Elijah went up in the whirlwind. eliya yari yamubwiye ngo nunumvira cyane numpanga amaso cyane And Elijah said, if you focus my eyes on me, urabona ibyo abandi badashobora kubona you will see what other people are not able to receive. urabona impano abandi badashobora kubona You will see an inheritance that other people could not bibiri get. iratubwira ngo elisa yahawe impano ni double bibiri itubwira kuko eliya ngo yagaragaje impano zirindwi ariko mugenzi we yaraje agaragaza impano 14 And the Bible says Elisha got a double portion of what Elijah had got. byatewe n'iki bene data What was the reason for that? byatewe n'uko yatumbiriye eliya Because he focused on Elijah. byatewe n'ubusabane bafitanye Because of the relationship that they have. imana irashaka ngo uvugurure ubusabane God wants you to renew your relationship. uvugurure ubusabane n'abaturanyi bawe Renew your relationship with your neighbor. uvugurure ubusabane n'abavandimwe bawe Renew relationship with your brethren. ubwami bw'imana ntibuba mu magambo The kingdom of the Lord is not only in mere words. ubwami bw'imana burakorerwa You work for it. ubwami bw'imana ni ubwami bwo gukora It is a kingdom of action. bibiri irambwira ngo bamwe bazavuga ngo twarahanuraga Other people will say we prophesied. abandi bavuge ngo twatangaga amaturo Other people will say we gave offerings. abandi bavuga ati ku cyumweru ni jewe wabwirizaga Other people will say it's me who preached. imana ibabwire ngo ntabwo mwagendanye nta busabane mwakomeje kubakana nanjye And God will tell them you'd not icyo build a imana ishaka relationship ni with ukubaka me. ubusabane buhoraho What God wants is to build a long-lasting relationship. nitwubaka ubusabane buhoraho If we build an eternal relationship, kwiyemeza tuziyemeza kandi ibyiyemezo twiyemeje ntawe uzabidukuraho we will be committed and nobody will
us from achieving those bana commitments. b'imana torero ry'imana Children of God, Church of God, imana idushoboze kwiyemeza may God enable us to be committed. imana idushoboze kuyikunda n'umutima wacu wose May God enable us to love Him with all our imana heart, idushoboze kugendana nayo so that we may walk with Him, imana idushoboze gusoma ijambo so ry'imana that we may read His word, imana idushoboze gusabana na ubumenyi muri kristu yesu so that we may connect fellowship with people that are on another imana level, twubakire inzego tugomba guhuriramo tugafashanya tukazamurana so that we may build different units under which imana we commit ituremera ibihe byo our gusenga no kumva icyo imana ivuga ku buzima And may the bwacu Lord quicken us to pray and hear what the Lord is speaking upon our amavuta lives. y'imana natugaragaraho ibyemezo tuzafata ntabwo bizatunaniza It will be easy for us to achieve the commitments when the anointing of the Lord is upon our ari lives. rusi yafashe ibyemezo mu gihe gikomeye Ruth committed herself in difficult times. ari elisa yafashe ibyemezo Elisha committed himself in difficult times. kandi imana yabonye umutima wawe ko wamaramaje And God have seen your heart. imana igucira inzira mu buryo butangaje And when He sees the commitment, He will open a way where there are no bene ways. data imana itugirire neza May God bless us. bene data ufate ibyemezo May we be committed. bana b'imana tureke tujegajega Children, let us not be shaky. tureke kuba abanyamujirya nini Let us not be shaky. nyamujirya nini n'umuntu udafata icyemezo People that are indecisive, iyo bigiye biyajya wherever he follows. ariko kuba abakristo nyabakristo Let us be true Christians. umere nk'uyu mukobwa w'ijana na n'umunani waririmbye ngo njye ndi umukristo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wawe Moving after the fact of that lady that says that me, I am a Christian, that consoles my heart. I am a Christian and that consoles my ikintu heart. gikomeza umutima wanjye It strengthens my heart. ntacyandukanya n'iyo identite Nothing can separate me from that identity. tumere nk'aba basore daniyeli na bagenzi be We become like Daniel and his own. baravuze ngo nubwo itadukiza ariko turemera tuje mu Saying that muriro even when he doesn't save icyo us, ni yet he icyemezo gives us imana the itareka gukurikira That is a commitment that is always rewarded by imana God. yakurikiye babahungu mu itanura ry'umuriro And God followed them in imana the furnace yakurikiye of fire. daniyeli mu rwobo rw'intare He followed Daniel in kubera the den of icyemezo fire. n'ubusabane Because of the bukomeye commitment. bari bafitanye n'ijuru Because of the commitment and the relationship he had with heaven. nimuhaguruke dusenge Shall we arise and we muhaguruke pray? dusenge mu izina rya Shall we yesu arise and we pray in the name nimuhaguruke of Jesus? dusenge mu izina rya Shall yesu we arise and we pray in the name of Jesus? usubire muri iri sengesho Repeat after this prayer. usubire muri iri sengesho Repeat after this prayer. uvuge ngo mwami yesu Mwami Yesu. bivuge neza cyane vuga ngo mwami yesu Mwami Yesu. aho nananiwe muri uru rugendo Aona nani wa muri uru rugendo? aho nananiwe muri uru rugendo Aona nani muri uru? ngusabye imbabazi Gusaba imbabazi. ngusabye imbabazi Gusaba imbabazi. mwuka wera Mwuka wera. shoboza mwuka wera Mwuka wera. fata ukuboko Fata ukuboko. shoboza Shoboza. shoboza Shoboza. shoboza mu gusenga Shoboza mu gusenga. shoboza mwuka wera mu gusenga Shoboza mwuka wera mu gusenga. shoboza mwuka wera mu gusenga Shoboza mwuka wera mu oh gusenga. haleluya bene data dukeneye izindi mbaraga We need more strength. dukeneye kwambura umwambaro w'idini We need to take away the cloth of religion. nta wundi uzagufatira icyemezo Nobody will make a decision for you. ndakubwiza ukuri I'm telling you the truth. ibihe duhaye dusatira turimo The times that we are going imana into, yashaka gufata icyemezo God wants you to make decisions, banza usabane n'imana rurema to fellowship with God eternal, usabane n'abaturanyi n'umuryango wawe n'itorero ryawe fellowship with your neighbor, your church, and your family. vuga ngo mwami yesu Say, Lord Jesus, shoboza mu bihe byo gusenga enable me in the time of prayer. shoboza mu bihe byo gusenga Weaken me to prayer. shoboza mu bihe byo gusoma ijambo ryawe Weaken me to read your word. aho niho dukura imbaraga niho dukura ubusabane n'imana That's where we pick relationship and fellowship. shoboza with God. mwami yesu Weaken me, Lord, ibyemezo ngiye gufata in the decisions I'm going to take.
imbaraga zawe mwami. Give me your strength, Mwami Lord. imbaraga zawe mwami. Robe me with your power. Ubwenge bwawe mwami. Give me your wisdom, Lord. Ukoreshe mwuka wera. Use me, Holy Spirit. Ukoreshe mwuka wera. Use me, Holy Spirit. Ukoreshe mwuka wera. Enable me. Ukoreshe mwuka wera. Enable me, Holy Spirit. Kugira ngo ngendane nawe. So that I may walk with you. Kugira ngo nubake ubusabane bukwiriye. Build a relationship with you. Urakoze mwami. Thank you, Jesus. Urakoze mwami. Thank you, Lord. Tugukomeye amashimana yawe. Clapping. Reka nsabe nimba hari umuntu utarakizwa muri twebwe. If a person who has not gotten saved among us, Zamura ukuboko aho uri. raise your hand wherever you may be. Waba utarakizwa zamura ukuboko. You have not accepted Jesus. Imana yashaka kuba musabane nawe. God wants to build a relationship with you. Niba utarakizwa zamura ukuboko. If you have not accepted Jesus, lift up your hand. Imana ishimwe kuko twese dukije. Praise the Lord that we are all born again. Kuko twese dukije. Let's clap for Him. We are all born again. Wakoze mwami kubw'ijambo ryawe, wakoze na gasani, wakoze kukuganirisha itorero ryawe. Mwami abafite amatwi y'umwuka bumvise kandi dukeneye gukomeza kubana nawe. Umwuka wera ntutureke, umwuka wera ukomeze kutwigisha nidusubira mu mago yacu. Mwami twongere dusubire muri ibi byanditswe kugira ngo umwuka wera utubwire aho twananiwe, twongere dufate ibyemezo bizima. Bane natwe muri kuno kwezi, bane natwe muri kino gihembwe, bane natwe muri uyu mwaka, utwambike ubuhamya bwiza, uturemere ubuhamya bwiza. Mwami ni muri twebwe igaragare kandi abantu mwami Imana barusheho kugushima nibabona imirimo yacu myiza. Data wa twese uyobora intambwe zacu, ugendane natwe dushitse neza mu miryango yacu, dusenze mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Bene data, Imana ikomeze kubarindira, arindane n'abanyu, muzahahe muronke, muzasabwe mutange. Shalom shalom, mugendane n'Imana.